ariko mukamwe koko nicyo cyaguteye kudusiga ukagenda uzi ko ari we dufite wenyine. Mama, nagomba kujya gushaka amafaranga kugira ngo nanjye ngufashe, kandi ikindi cyari kindanga inshingano njya nkumugura amavuta kugira ngo nzakureho izi nkovu naguteye. Yo, ikibazo ni uko wagiye utatubwiye turahangaka ngo warapfuye. Ariko nimaze kukubura mpita mba umusazi neza neza, sinamenya n'ukuntu byagenze, siko nanjye kugarura ubwenge nkubonye. Ayo mwana ni igitangaza, ndasara mpita ngera ahantu ngo wari urimo gukora. Umusenyoko buje na se buje ntibakubura. Nibashaka bambure ko nakubonye se. Mwana wanjye se ubu reba nk'ubu ubuse turamenya inzira ducyura n'uyu mujyi wa Kigali, ubuse turarya iki? Nanjye ntaho nzi, aho nzi naho nakoraga ntabwo nzi naho twaciye, sinzi naho naciye njyeyo. Ni umukobwa nyine w'iwacu witwa Claudine wanjyanye, ntabwo namenya n'inzira iyo ari yo. Ni Claudine? Nta mukobwa mwiganye? Ubuse we uzi ahantu akora? Ntabwo nahibuka, kereka duhuriye nko mu nzira ariko ntabwo nahibuka. Imana ishimwe ubwo nkubonye umwana wanjye. None se mama, papa araho? Araho. Cyakemutse? Uzi ko yaje kukureba akakubura? Njye baba we. Maze kukubura nari nzi ko ariho wagiye nyine wishyimye. Oya, ntaho nari kujya, cyarakemutse si wowe. Maze araza, noneho twaragushatse naragiye kwa nyogokuru wawe, ndakubura ahantu hose no kwa nyoko wanyu. Cyakemutse, arangije mbona araje kugira ngo nyine aje kutubwira ko agufite. Mubajije? Arambwira ngo ntuhate. Kandi ubwo nahise numva bihindutse. Ubuse aracyagutegereje na mukambwe yari yaraguhaye na telefone? Yampaye telefone ariko barayibye, niyo mpamvu nawe nta makuru ye nzi. Ubuse wenda ubona ikindi se najyaga nkubona na kimeze nk'iradiyo. Yarambuze. None se mama, ubu ngubu nsanze yarabonye, ni koko nabigenza? None se wenda sinzi rwose, yagiye ababaye. Yagiye ababaye cyane. Nanjye ariko muheruka ubwo sinzi uko yagiye, ariko njyewe nahise muta mu rugo, simbizi ukuntu byageze mpita numva birahindutse bira nk'umusazi. Nuko mbi umusazi mama, n'ukuntu namukundaga. Oya, ntabwo Imana izamfashe, sinzasanga yarabonye undi. Oya rwose, nubwo twaraburanye ariko nanjye si njyewe, kandi nagenda aho ntamubwiye. Se ubu ntushonje? Ndashonje cyane mama rwose. Ijoro rya nijoro kuki se mwana wanjye? Si ubu turarara hehe? Ngo Kigali ngo barahotora, ngo Kigali ngo nta muntu wagucumbikira, ni ko njya numva amakuru avuga. Turarara muri Regore, hari icyo badutwara se? Cyangwa no hino twara, hameze nko mu nzu. Hano inyuma. Twaharyama. Ariko mwe, Karame, aho kugira ngo inzara itwice, harya izi nkweto zawe waziguze amafaranga angahe? Turimo turebe. Naziguze amafaranga angahe? Naziguze 500,000. Reka nkwereke. Tugende ahantu bagira ibiryo, ahantu ngo bajye bacuruza ibiryo, ibintu byo kurya. Noneho tuzitange. Nitumara kuzitanga, baduhe ibiryo. Niba ushaka baduhe iby'igihumbi 400 bisigara, niba byisigaranye aho kugira ngo inzara itwice. Ntibadukubita mama? Oya. Turaba tubunguye. Inkweto za 500 kurya ibiryo by'igihumbi. Hari hagasigaramo 400,000 bakayitwarira. Nibyo tubikora, ubundi se ko njye ntari amafaranga ni iki? Turabikora gutyo. Ambara, tugende barishima ahubwo. Genzi ko bishima, inkweto turagura ko twaziguze 500,000. Tugende. Noneho, niturangiza turye. Turangiza turye, nitumara kurya tuzibahe. Nitumara kuzibaha, ubwo baraba bungutse. Uko wenda turarya nk'ibiryo by'igihumbi. Noneho bine babyisigarane zibasigira bazazigurisha cyangwa bazaza nabo bazambare. Nibyo. Si nziza, si nziza basire. Icyo gikapu cyanjye rero nagenda ngitwara mwe ibintu by'abasazi. Kiriya gikapu nagitwaraga mwe ibintu by'abasazi, none narakize. Thank you.
Tuba iki mu? Eh. Ano ari sambusa, ari bete, ari amandazi, mabashije wewe. Ivi kindazi. Kindazi. Uri ndamwe mu kwashanga. Uri ndazi ni hari rya 200, hari ni rya 100. Ndije kangura. Ndije shakire kirinda. Ndije mandanza. Bishirira hari iki? Eh, nge nabo nemeye gufata amafaranga. Eh, aba ngiye nokayatanga hari ya kwikese. Ndakora ko mana wajuramfase. Yego. Change it!
mwiriwe neza mwiriwe ko mbona mwiri umwe wese byageze gute acu nibirebire ntago washa kubivuga se ngo twumve kubyifasha ngo mbafashe amateka nyamara umbwiye nagufasha inzira yanzanye ngo dutahe iwacu nyakamiro none se ko ndiba ari umusazi mama wawe ni umusazi oya ndari umusazi byageze gute byacu ni amateka yanjye nawe kuko njye gusuma kubaho kwanjye niwe umva uriya ni mama wawe ni mama ni mama wawe ni mama wanjye umva ariko kuri uyu mubona ameze kuriya nyine ni njyewe wabimuteye umva noneho umubwire aze bajyane iwanjye mu rugo mbacumbikire mu rugo mu rugo iwawe iwanjye mu rugo mbacumbikire hanyuma ejo muzaziruka mugende nta kibazo iwacu nyakariro hazi se wanyu ntabwo mpazi ariko njya nkumva watujyanayo nanabajyana nta kibazo rwose mama ngwino nkubwire bivuze ngo ngo tugere ngo ngo tujyane ngo iwe tubyemere yabyemeye muraho neza muze mwinjire mu modoka reka banza ajye mu oya we uretse kujyamo reka atagana hepfo ufungurira hepfo ariho wicara
ese ko mwasigaje mutamuka mubere kare bageze mu rwanda kibazo rwose rwose twageze mu rugo rero muze mwicare aha niho mu rugo niho nibeje ntabwo mwicare hariya none se ko mwicaye hasi kandi mubere mwicaye mu ntebe Ben mi çevirdi ben açıyorsun. Ne ben istediğe? İnima ya hangi? Dengiz. Evet. Ne diyeceğim ben neden açıyorsun? İzledim ne? İzledim ne bir Twitter. Kaç kaç zaman evinde inma? Ama kaç zaman evinde? Hayır mı ama ben fashe. Zihin mukozi az. Ben ne size bakmıyor? Neza koko tabona amatsikese rwose twavuga ko ari meza. Nta kibazo ahubwo hariho nibera nanjye. Ariko ndagira ngo aze ndabona ufite icyaka. Ese twabakiriza iki? Icyo ufite mwana wanjye. Icyo ufite? Icyo ufite? Icyo ufite? Nta kibazo. Hano dufite fanta namubwiye nabazanira yanyu nanzanye sitro sitro yaoma yewe umve yayo isa n'urucaca isa n'urucaca isa n'urucaca isa Thank you.
Tanda, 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 t
Naretse abiherinze mu kayiba bo kuko afite amazu menshi hano muri uyu mujyi ariko ibyo abatwara papa se yabaho hashyize umusaza mu rugo yashyize umusaza nawe ubu yarumiwe se umwana wanjye ugira ngo uko twazanye inaha n'ibibazo kugira ngo wundi ari umugambi wacu wo kuza wo kuzina ariko kandi umwana wanjye arakoze I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. None se papa wanjye araho ndekeze ntabwo mpamye nibyo se reka gana yarabashatse yarababuze yarabategereje ubanza arasubiye ahandi mahanga yari yaragiye ntawuba mu rugo ubu mu rugo haje ibyatsi byarakuze neza ubu ndasubira mu rugo papa wanjye adahari ntabwo mwabimenye se umugabo wanjye asuye yanagize ngo mubiziranyeho rwose ubanza arasubiye ahandi mahanga njye nagize ngo cyamwara najyanye none se cyarakemutse wese waje gute yasubiye cyarakemutse njyewe se ntabwo wamenye ukuntu naje nye nagiye numva inkuru numva ngo waragiye ngo wagiye nabi ntabwo nzi ukuntu wagiye nagiye nataye umutwe umwana wanjye namubuze hanyuma se amakuru yirihara amakuru baraho ariko mu iyi minsi ishize duherutse kugira ikirori gishyushye wa mukobwa wo kwa Karekezi yakoze ubukwe yakoze ubukwe bwiza ubukwe yakoze umva nkubwiye yakoze ubukwe ntabwo numva mu n'abantu benshi cyane wa mukobwa muremure w'inzobe hahandi ruguru ufite n'agakovu ahantu umva ari nkubwire ubukwe yakoze ubukwe bwiza cyane n'umuhungu w'umukire umva yari afite umuhungu w'umukire uwo muhungu wamusabye yari yazanye imodoka nyinshi n'abakwe benshi bambaye neza bameze n'umuhungu w'umukire w'umukire ubu ni ku muhungu witwaga ngo niba ari igiki
umuhungu rwose umeze neza ngo papa we ni umukire ngo afite inzu nyinshi n'inganda mwana yanjye mera ntiyabonye umwuka ukomeye ukomeye witwa ngo niba ari ikiyitwa ngira yitwa niba ari igiki niba ari cyiza ikiza cyiza ni nde umukire ariko umukire ufite amazu menshi umukire witwa niba ari umuhungu rwose ufite papa ye ni umukire bamuherekeje hari imodoka zihuzuye yitwa niba ari naryibutse naryibutse we yitwa cyarakemutse cyarakemutse oya ni cyarakemutse kandi narabifashe uwo muhungu se bamwibagirwa n'ukuntu ni uwo nguwo ni uwo rwose ni gakire yakoze ubukwe bwiza cyane bwiza ko mutangaye ko mutangaye ntabwo mutangaye twishimiye umukomera niyo yagize uriya mukobwa asaba iki mu rwanda ubabaye uwaje niki none se ubwo warumbwe ntese seri fiyanse wanjye se ase cyarakemutse ko icyo abikoze nari naraje i Kigali nyine nje gushaka amavuta kugira ngo nzajye nsiga mama nyine muri ziriya nkovu ariko nagiye ntabimubwiye ntabwo ibyo yakoze nanamurenga ariko numva mpemukiye ko namukundaga birababashe none se mwaretse mukibera hano muri iyi nzu hari irihera ku mvugo kwa badahari kandi niwo musore akayabonye undi waretse ukimukirera aha ngaha hari ikibazo ndumva aka kanya numva nta kintu nabasha kukubwira ko numva mbabaye cyane ntabwo cyarakemutse yagombaga kumpemukira ariko nyine nta kundi none se nabigenza gute umva mbabwire genda ubiganeho na mama wawe ubyumvikaneho neza hanyuma mbahe inzu niberemo nzagushakira n'akazi nta kibazo urakoze cyane we genda mu biganireho hanyuma mumubwire icyo mubaze kumvikana nonese mama kuriya muhungu yambwiye ko nkunda ukaba ureba n'ibintu byose arimo kudukorera cyarakemutse nawe akaba yarishakiye undi nkomeze mwemerere nyine ariko naranabikubwira ko uriya mwana ari imfura naranabikubwira uramwemerere cyarakemutse mbere y'ishati undi mugore ubwo se waba ukimutegereje mu ikizi bikundira undi mwana nawe aragukunda mwemerere ni imfura kandi agwa neza nawe nyine byose yadukunda none se ko arimo kuvuga ngo ntitwirirwe dutaha tubireke ngo aduhe iriya nzu nyine ngo twari turimo ngo twiberemo ngo azanshakire n'akazi mwana wanjye nta kigali nta kote isuka hasi ntabishobora nyine uziha twatungwa n'iki nyine ngo byose ngo azajya biduha uriya mwana uko ari igitangaza nawe ariko ibintu arimo kudukorera ntajya nyumva ntuzi nta kigali ntabwo nyine iriya ngo nyine ngo afite ngo n'izindi ngo yajya yiberamo amabarisi tukabyemera ntabwo tuzatubana muri iyi nzu oya ngo ntabwo azaba ahari azagenda ahaba iwacu twenyine tutamwemerera ubundi se ko ndekezi yagiye nkaba nari bumusange imuhira na cyo yakemutse wagira ngo usanga akaba yarirongoreye ubundi ariko se muzanyatekeshereza akarima njye mpinga ariko ntabwo cyarakemutse yabyemeye tuhabe ariko impungenge afite ni icyajya kidutunga kuko tutadutunzwe no guhinga ariko nyine kuba muri iyi nzu nyine nadahinga nibyo bibanje kubaho biroroshye cyane nzagushakira akazi inzu ntabwo muyikodesha inzu izaba iyanyu muyibemo nta kibazo urakoze cyane ahubwo ariya amavarisi nari njyanye reka mbiyerekere imodoka muze bakinguye n'icyumba nari ntari bakinguye rwose mutabazi ko twarenze mutabazi mukamwira agaruka kumureba akati nkari inyuma agaruka murebe nta kibazo rwose muze bakinguye na bya byumba bindi byose byose ni ibyanyu
None se mama wawe yagiye hehe? Mama ari mu gikari, ari mu kiremera, ari mu kiremera, ari mu nanjye rero ndimo nkora isuku ariko ndabona waharyoheje rwose, wanateguye na neza cyane. Ariko uribuka ko nakubwiye ko ngukunda? Urabyibuka? None se bimeze gute? Ni ukuri ntabwo nakugora, ni ibintu byose byiza wagiye udukorera njye na mama wanjye. Mu by'ukuri nanjye narabiguhaye. Urakoze cyane. Maze rero uzi yuko nagukunze pe n'umutima wanjye wose. Kuva nakubona nahise numva umutima wanjye ukeye. N'ukuntu twasaga nabi. Oya, ntabwo wigeze musa nabi, mwasaga neza cyane rwose. Imbere yanjye nabonaga musa neza cyane pe. Ariko nanjye iki nacyo cyanyeretse ko nkunda. Nkurikije amajoro atatu twe tumaze turara hanze, mu by'ukuri kuba warabibwiye n'ubuse binunguye, ariko mu by'ukuri warakoze. No, reka mbibwire n'ejo. Njye ntabwo njya nkunda mu makonti. Naragukunze, narakubwiye ukigera aha ngaha, na n'ubu kandi ndacyagukunda. Numvise ko wa musore wawe yishakiye undi. Cyarakemutse. None ndashaka kumukwibagiza, tukibana njye nawe. Tugakora ubukwe? Tugakora ubukwe. Na mama wanjye akawubona? Na mama wawe rwose akawubona pe. Yawe azishima. Rega mama wanjye buriya afite amateka menshi kuri njye. Ibyo yambaye ntabwo nabyibagirwa, kuba ndiho niwe. Nubwo amateka yanjye nawe utayazi, nakunze kukubwira twitonze. Bo, reka twihute.